Kwiruka cyane. Yanarize. Reba, ninjye muntu wambaye infraction. Wanarize. Rwa Rutabura. Bayita Amavubi. Reka kuri rubanza utubwire, aya Mavubi urabona yagera ku ruhe rwego? Yagera ku ruhe rwego? Oya, muzehe. Nubwo ndi hasi nk'amabya ya padiri. Nubona Amavubi ujye ubereka, ujye ubereka, ujye ubereka. Nubona Amavubi ujye ubereka. Ngo Kwizera ngo yanyweye itabi inyuma. Amavubi, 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 oye! Kandi buriya rero murongowe n'Imana agira ngo shitani nta agira, sibyo? Buriya ni ukuvuga ngo uko waza kose, icyo waza witwaje icyo ari cyo cyose, wageze mu Rwanda urakubita. Akantu mukomeza kuvuga ngo ko kuburiza abantu amahoro mu mahoro kameze. Umva nkubwize ukuri rero, buriya nkunda kubibwira abantu, icyo umwana arose si ikiwabaza, sibyo? Kandi buriya rero murongowe n'Imana agira ngo shitani nta agira, sibyo? Buriya ni ukuvuga ngo uko waza kose, icyo waza witwaje icyo ari cyo cyose, wageze mu Rwanda urakubita. Oya se. Uca abana. Iyi stade tuvuge ko Amavubi uca bugufi ugakubitwa. Nubona Amavubi ujye ubereka, ujye ubereka, ujye ubereka. Nubona Amavubi ujye ubereka, ujye ubereka. Ibyibana u Rwanda intsinzi, genda irebe intsinzi mu bice byose, intsinzi Abanyarwanda intsinzi, genda bakunda intsinzi mu bice byose. Yewe nazanye agasabasi. Irindazi rero nagira ngo ngaburire bari abakinnyi bakina kuri Amavubi, sibyo? Nta mbaraga abantu bafite. Agashabazi rero, akagashabazi. Kugira ngo batuze, bashyire umutima hamwe. Ubu rero tuvugana bose, abaturarwanda ndetse n'abanyarwandakazi muri rusange, bari abanyamahanga b'abazungu, ko babonye ko u Rwanda rutinjirira, babibonye. Jyewe ndi kubivuga niyongorera, ariko basi uzabambwire, wowe nuza kubyandika uze kubambwira ati u Rwanda ntabwo rukinisha. U Rwanda ntiruterwa. Ruratera. Ari iwacu mu Rwanda. Umva ikintu gituma Abanyarwanda, umva ikintu Stade Amahoro umukuru w'igihugu yatwubakiye zirabirya, turazibatiza. Umva ikintu gituma, nubwo ndi hasi nk'amabya ya padiri, umva ikintu gituma Abanyarwanda tuguma, umva nkubwize ukuri, umva ikintu gituma Abanyarwanda tuguma hasi, sibyo? Reka twakire. Imana yirirwa ahandi, sibyo? Ikagera mu Rwanda yananiye. Njye muntu ko muri aba mwese ndabaruta. Njye muntu Kagame yurije indege njya Zambia, njya Nigeria, njya hose. Niyo mpamvu mfite n'ifoto. Abanyarwanda bose bazaza. Mfite n'ifoto ye, nanjye mfite aho ngaho. Bamwita Papa Gomez. Yari amaze imyaka 20 atareba na match. None arebye match ebyiri zikurikirana. Abana bari gutera. Baca umwe mu Kinyarwanda ngo Ntabwo yabura umugani. Baca umwe mu Kinyarwanda bamwita ngo rwa Rutabura. Baca umwe mu Kinyarwanda ngo umugabo ujya mu rugo rwiwe agenda yisanga. Imana ni Imana yamuduhaye, Imana yamuduhaye, ndamushimira. Twubakiye stade nziza. Ibintu byose kandi ibikorwa arimo gukora yongera agaruka. Rwa Rutabura aheruka kubona Amavubi akina gutya ryari? Yewe, wari utaravuka. Yewe, reka. Imyaka 50 yawe ubonye amafoto. Yewe, twagiye Zambia baratwiba, tujya mu matsinda mpereka kubona Amavubi njya muri CAN mfite imyaka 18, nkaba mfite imyaka 50. Yampaye. Sinabikubwiye, nababwa kugira ngo ababeshye. Kwishimira perezida w'igihugu. Imyaka 50. Ingoma nariye ntabwo ushingiye. Ndishimye kandi perezida w'igihugu yanjyanye mu ndege zose. Navutse 7, ariko Imana Ariko se Imana ibi ni yamuduhaye. ibyishimo gusa byatumye mbona uhinduka cyane. Yanarize. Reba, ninjye muntu wambaye ifoto. Wanarize. Rwa Rutabura. Bayita Amavubi. Reka kuri rubanza utubwire, aya Mavubi urabona yagera ku ruhe rwego? Yagera ku ruhe rwego? Oya, muzehe akibabwiye ngo zimwe zamuguye, bamwe biba bagira Bajye ku ruhande. Bajya ku ruhande. Bahamagara Bajya ku ruhande. abashoboye. Biba Rayon Sports yababwira ati nkamwe. Muzehe turamushima ku mana, famille n'abana yabyaye. Uziko yari mu ishyamba akajya aza kureba match ya Rayon Sports. Basaba Imana imu Ngaho benshi ku mutoza ku Stephen Constantine, uramuvugaho iki? Yagarutse mu Mavubi. Twageze mu ndege. Ega igihugu gifite umutekano, gifite amahoro. Muri Abanyarwanda, turi abacu. Dushimire abayobozi bacu n'abarwana igihugu. Murakoze, mubabare kabisa. Ibyishimo. Ngo Kwizera ngo yanyweye itabi inyuma, man. Umwana iyo iwabo akoze ikosa rimwe ntabwo bamuca. Abanyarwanda, Amahanga, Amavubi ibihugu byose bibonye yuko Abanyarwanda abantu twebwe bose tuzi barebye ino match gukunda barahunga. football, ariko ikintu twe twarabuze mu ikipe y'igihugu ni ibyishimo. Biriya bintu, match ya mbere yabaye muri stade haburagamo nk'abantu nk'2000, barabibonye. Hamaze kuboneka ibitego bine, urumva neza. Ejo, uyu munsi kuri finali, stade byabaye ngombwa yuko yuzurira na full. Bivuze iki? Biriya bintu bikomeze bibeho, tubone abafana beza, ikipe nziza. Guhamagara bagabanye ruswa umukino. Uriya mwana wo muri Kiyovu waramubonye, bigaragara ko Constantine areba kure. Byari byo kuvuga ngo ba bantu bo muri APR ngo baruboneka, warabonye ubonye ngo baruboneka. Na mbere ndabanza gushimira perezida wa FERWAFA yakoze ivugurura mu Mavubi. Hazagamo nk'abatoza babiri ba mbere babanje, hajemo ikimenyana, Sahabo arahagarara, hazamo amarangamutima. Nunze uriya ubona Kwizera Olivier, uriya wambara nimero 8 ukinira uva mu Bubiligi, nawe baramuhagarika. Hagenda habamo ibibazo by'abakinnyi batandukanye, ariko ubu ngubu no munsi wa none urabona ko Constantine ahaje yazanye ikintu bita ivugurura mu Mavubi. Ivugurura rero mu Mavubi niryo ribashije kuduha bino byishimo bingana gutya. Ngewe mfite imyaka 38, nari ngiye gusaza nabonye Amavubi atwara igikombe, ariko ubu ngubu uwo nsize inyuma abonye Amavubi agitwara, agiye no gukura, noneho abona atwara n'ibindi birenze. 2003 twagiye mu Cyafurika, ariko iyo urebye 2003 tujya mu Cyafurika Ni 2004. Oya, 2003 twikarifiya, 2003 twikarifiya, twikarifiye tujya mu Cyafurika. Hari harimo uwitwa Desire Mbonabucya. Hari ikintu yakoraga cyiza, uko nagiye mbikurikirana, kujya agenda abazana abakinnyi bakomeye b'impande n'impande. Aribwo twabonaga ba Mukoko Benwa, aribwo twabonaga ba Manamana. Icyo gihe badukinira, bamwe badukinira ikipe yacu, handitswe ko u Rwanda ruri gukina. Kandi n'uyu munsi wa none urabona dufite abakinnyi ntabwo bazi Ikinyarwanda pe, ariko mu by'ukuri reba uyu nimero 13, ureba uyu saha, ureba uriya nomero 20, reba ibyishimo baduha. Ugiye ukababwira ati: "Bimeze bite? Mwakinye neza," ntabwo babyumva. Icy'ingenzi ni uko batsinze, turishima, turanezerewe rwose. Amavubi, Amavubi, Vubi. Ama ama Vubi. Ama ama oye! Ikintu nagusobanuriraga wowe, baretse reba ikintu nagusobanuriraga. Iriya kipe dutsinze match yanjye, iminota 90 idate shot on target mu izamu ry'Amavubi. Iriya kipe abantu ba betinga Ubwo bishatse kuvuga ko Ukwizera nta mupira yafashe? Kwizera baro yafashe ni amakoroneri, amakufu. Nta shot on target bamuteye wavuga ngo ni shoti rya danger. Ni ukuvuga ngo iriya kipe iba ku mugabane w'i Burayi, wabonye ko nta n'Umunyafurika ubamo. Nizeye ko mwabibonye. Ni ba bandi b'uruhu Uri rwera. kuvuga Estonia? Bamwe dutinya ngo ni uruhu rwera, ariko Amavubi ahari ntabwo ari ayo gutinya. Ikipe bitwaje umuntu, iriya kipe yakinnye na Esipanye sejisi umwaka ushize mu itike yo gushaka igikombe cy'isi, itsinda, bayitsinda 3-2. Esipanye itsinda bingahe? 3-2. Esipanye kwa ba Yamal, urumva neza, kwa ba Zubimendi, kwa ba Merino, abo bose bari barwangana n'iyi kipe. Ariko iyi kipe igaragaje yuko ikipe y'u Rwanda igaragaje urwego bro. Nimba utabasha kumena muri ya défense, abandi bakinnyi bagomba kwakira mu ikipe y'igihugu, umuntu bita Barafinda yihangane, nta mwanya afite muri iriya kipe, yihangane. Nshuti Inosa, wihangane, genda uryame, wongere utekereze ko niba uje mu ikipe y'igihugu uje gukora igihugu, ntabwo uje kurya amafaranga y'abaturage. Attention, kora, ongera shifoma, ongera imbaraga. Nizere ko Barafinda yiyakira, Nshuti Inosa atake yiyakira, abo bantu, umuzamu bitanwa Yaki, biriya bintu byo kujya bamuhamagara. Uriya mupeti w'umusore wa gatatu wamubonye? Rwanda turi kwirya. Iriya niyo Uzi ko kipe dutsinze dukina. imigabane ibiri, dufashe Amerika ngo pa, dufate Uburayi ngo pa. Dore twafata tukagira gutya, reba. Mukeneye Aziya, dukeneye Aziya. None dukubise imigabane Ikipe ibiri. bita ngo hajya ngo za Nigeria ziya zikanje ngo bayi Victor Osimhen, dore zirajya kujya gira gutya ngo Tubika. Ndakubwiza Dutsinze ukuri. imigabane ibiri, Uburayi n'Amerika. Kuko ntabwo Turakomeye. bateze amanga eshatu. Amavu. Hari abandi bana bashaka ko.